Aba babyeyi bavuga ko nyuma yo guhindurwa abapfakazi n'impanuka yabaye mu mwaka w'2016 ku munsi wo gukurikira iyo uwari umukoresha wabo yabasezeranije impozamarire ya miliyoni imwe kuri buri muryango bagategereza umwaka bagaheba, ibyatumye bitabaza inkiko aho mu rukiko rw'ibanze rwa Rubavu bamutsinze ajurira mu rwisumbuye nabwo baramutsinda, hashatswe imitungo ye ngo bishyurwe irabura, ajuriye mu rukuru rwa Musanze arabatsinda bategekwa kwishyura asaga miliyoni ebyiri bombi, none ngo bagiye gusorwa mu mazu hejuru yo guhindurwa abapfakazi. Ibyo bintu byaratubabaje nk'abantu babuze abagabo bacu bakagwa muri kampani ye yarangiza nk'iyataduhaye impozamarira nk'uko itegeko ribivuga akavuga ngo ahubwo nitwe tugomba kumuriha hejuru y'imfubyi twasigaranye guhera icyo gihe abana bacu barigaga bigaga mu masegonderi bayavuyemo ubu kubabonera mituweli ni ikibazo none bagiye kudukura no mu byacu ngiye kibazo mfite yansigiye abana batanu bose barigaga batatu barigaga bane n'uturi dutoya wabonye kugeza ubu bose baricaye none agahinda ngiye mfite nuko bari kunkura munza aba bana nzabashyira he abo bana nzabangana na mbajyana ye nk'icyo gihe abantu abayobozi batavuze ngo baturuhe ingonero kuko nk'abantu rubanda rugufi nkaba nsaba njyewe Jeannette Kagame ngo abantu abagore mu cyaro turi guhohoterwa hari ikintu kije inyuma y'urubanza rwaje kugira ngo abo hejuru badukurikiranire nicyo kibazo ngiye mwana wananiza ngera agahinda mfite imaze kugira ngo bazankuraho ng'abana nzabajyana he nzabayikize nzabangara na aba isambu twari dufite bayidukuyemo ngiye ni ko agahinda mfite kugeza ku isaha ubu namuze igerahero najyamo nashatse kujya no mu ruzi uretse imana izagomeza ikandengera ni ko agahinda ngiye mfite urubanza rwa mbere twaragiye tugahita tujya igisenyi tukabonana tukamutsinda ubwa kabiri turagenda tujya mu ruhengeri nabwo turamutsinda ku nshuro ya gatatu natangajwe no kumva ngo babagore arabatsinze ngo turatsinzwe ngo tuzamuha ibihumbi miliyoni n'ibihumbi 80 aya mafaranga tuzayakura he turi guca n'inshuro tubyuka tujya guhigira abana bacu aho badusize kandi umugabo wanjye niwe warushoboye guhigira ubwo njye nta kintu nari nshoboye ako ni agahinda ngiye mfite rwose kugira ngo baturengane badusabire ubuvugizi bwo hejuru ntibatwariho buturengere kubera ko hasi turacyakandamizwa twarenganyijwe tukaba dusaba nyakubaha Jeannette Kagame afatanyije n'ubutabera burenganura imfubyi n'abapfakazi rwose ko baturenganura urwo rubanza rugasubirwamo kuko rwose baraturenganyije abaturanyi b'iyi miryango nabo bavuga ko aba babyeyi bari bakwiriye kurenganurwa abagabo babo bakoraga mu binombe bya nigena bagwamo baguyemo imodoka imashini nizo zaje kubataburura noneho turagenda tujya guhamba ntigenda ngo yarabatsinze nyuma ku bwa gatatu none rero abo bantu bararenganye asaba nk'ubuyobozi bukuru bw'igihugu ko bwabarenganura leta y'ubumwe ikabarenganura nyuma yo kubura abagabo babo baguye mu binombe bya niyigena rwose babayeho nabi abana barigaga bava mu mashuri ubungu babayeho nabi ni uguca inshuro abagabo babo nibo babahahiraga ntibabarenganure rwose abo bantu aho hantu bajya kuburana bagatsindwa kandi imbere bari batsinze rwose baba bahemuka abagabo babo barapfuye bagwa mu binombe muri kampani ya nigena kandi abagabo babo nibo bari batunze aba bagore n'abana babo n'ingo zabo nyine urabona imikorere y'umugabo mu rugo ukuntu bimeze aba bagore babayeho nabi barajya guca inshuro bagasanga abana batatanye abana bigaga mu mashuri makuru baratatanye ubu ngubu nta kigenda kuri aba bagore rwose none rero mwakora ubuvugizi ku butabera mukabwira Jeannette Kagame abagore bo mu cyaro barakandamizwa cyane tuyizere alodi w'imyaka 22 wigaga mu mwaka wa kabiri wayisumbuye na uwayezu wigaga mu mwaka wa mbere wayisumbuye nyuma yo kubura ababyeyi babo bavuga ko bona barumuna babo amashuri yahagaze bakaba batewe impungenge no kuba bagiye kwangazwa nigaga mu mwaka wa kabiri secondaire ngo byabaye ngombwa ko duhita ubukene bwaradukubise nyine biba ngombwa ko mva mu ishuri nkajya mfatanya na mama guhinga barumuna banjye nta n'umwe wiga twavuye mu ishuri ikintu cyambabaje nuko numvise ko ngo nahakazu data yaradusigiye n'akarima ko guhinga ngo bagiye kuza ngo bakabigurisha ngo bakishyura iyo kampani ngo yanigena ngiye kuva papa yapfa twagumije kubaho mu buzima bubabaje mu gihe nigaga mu mwaka wa mbere wa segonderi
nahisemvamo barumuna banje bose bari baravuye mu mashuri na bashiki banje kuva papa yapfa twarashonje ubu ngubu n'ikibabaje muri ibyo byose nuko numvishe ngo nahantu twari dutuye nakazu twabagamo ngo bagiye kuzakagurisha kugira ngo bishyire yo societe ya nigena mujya atari twebwe yagahaye moza marira kugira ngo tube twasubira kwiga natwe tumenye ubumenyi nk'abandi Niyige Ninosa wari nyiri company ya Niyige na Mining Company Limited yakoreshaga aba baturage mu bucukuzi bw'amabuye y'agaciro avuga ko atariye ngo kuko yakoraga mu izina rye nyuma yo kuyigurisha igihe atibuka warayifunguje uyihande noneho narayifunguje nyigurisha na Patrick wayimugurishije ryare 2010 na kangahe ntabwo nabyibuka ubwo keretse mbisoro Nigashira Patrick utunze iyi kampani avuga ko yayiguze mu mwaka w'2019. Eh nje nyirayo ni yani. Kuva ryari? Kuva muri 2019. Nyine njewe nayiguze n'umuntu witwa nde? Witwa Nige na Inosa. Ni mu gihe Nige Inosa uhakana iyi kampani bigaragara ko yayandikishije muri RDB mu mwaka w'2013 aho 100% ariwe munyamigabane wayo ndetse kuva icyo gihe itahwemye gusora mu mazina yayo ibyo tugikurikirana Maître Jean-Pierre Sainzoga wunganiriye imiryango ibiri mu mategeko akaba yabwiye BTN TV ko batanze ikirego cyabo mu karengane kugira ngo babe barenganurwa Ibarushimwe bihoye iki Kevin Christian BTN TV mu karere ka Ngororero mu burengerazuba bw'u Rwanda aba baturage bavuga ko batiyumvisha uburyo Niyige Ninosa yihakana kompanyi bakoreye imyaka 3 mbere y'uko ababo bapfa aho ngo banahura n'iyimanuka bapfanye amasarubeti yayo ikindi kuva 2014 ikabisorera kuri iryo zina bagasaba ko bagaha ubutabera turayirega mu rukiko i Rubavu turayitsinda kampani irajurira ijurira mu rukiko rukuru rwa Ruhengeri nabwo turayitsinda yatangiye gukora mu mwaka wa 2013 icyo nicyo twaburanye mu rukiko yahakanaga ko iyo kampani itariho itanakora ngo hakora Niyige Ninosa ku giti cye hanyuma rero twashatse ibimenyetso bigaragaza yuko iyo kampani iriho icyambere aba bantu bacu bajya gupfa bari bambaye ibisarubeti byanditseho Niyige na Mining Company Limited ibyo bisarubeti bari babyambaye twabikuyemo twabigaragarije urukiko icya kabiri twagiye muri RDB dusanga iyi sosiyete koko ifite ibyangombwa biyemerera gucukura amabuye muri uyu murenge wa Nyange mu kagari kavuganyana yahawe ibyangombwa 2013 ikindi kimenyetso twatanze ni ikimenyetso cy'uko itanga imisoro ni sosiyete iguri patente muri aka karere ka Ngororero mu murenge wa Nyange igatanga ipatante igatanga imisoro ku nyungu ibyo byose ni ibimenyetso twerekanye mu rukiko icyaje kutubabaza rero vuba hangaho urubanza rwaje gusubirwamo rusubiwemo umucamanza ibyo bimenyetso byose arabyirengagiza ntiyagira na kimwe yemera birangira yanzuye urubanza yuko nta kiruti nka godansi ari we mugore wa nyakwigendera atsinzwe nabo bafatanyije kandi ngo bazashaka miliyoni imwe n'ibihumbi 180 byo guha iyi sosiyete ya Niyige na Mining iki cyangombwa yatse muri 2020 nta tukibona ko ari icyangombwa cyo gukwepa iyi sosiyete ye ngo imuveho we ku giti cye ariko nanone tugasanga yarakibonye sosiyete isanzwe iriho ikora ubu icyo ngiye numva nasaba nk'umuvandimwe wanjye cyangwa se n'umuryango nuko mwaduhagurukira mukatugira imbere mugasubishamo urwo rubanza cyangwa rugatangira rundi bushya bigaturuka mu nzego zo hasi natwe mukaturenganura nk'abantu turabana b'igihugu ndasaba yuko mwakurikiranira uko bimeze muka namwe muri bakuru nicyo mushinzwe ababaye bapfakazi impfubyi ndetse n'abaturanyi nabo bavuga ko bakeneye kuba babona ubutabera bw'imbitse baturengane badusabire wabo buvugize bwa ejo ntibaturwareho buturengere kubera ko hasi turacyakandamizwa twarenganyijwe tukaba dusaba nyakubaha Jeannette Kagame afatanyije n'ubutabera burenganura impfubyi n'abapfakazi rwose ko baturenganura urwo rubanza rugasubirwamo asaba nk'ubuyobozi bukuru bw'igihugu ko bwabarenganura ntibabarenganure rwose mwakora ubuvugizi ku butabera mukabwira Jeannette Kagame abagore bo mu cyaro barakandamizwa cyane
Niyige Ninosa wari nyiri company ya Niyige na Mining Company Limited yakoreshaga aba baturage mu bucukuzi bw'amabuye y'agaciro avuga ko atari ye ngo kuko yakoraga mu izina rye nyuma yo kuyigurisha igihe atibuka. Warayifunguje uyihande noneho? Narayifunguje nyigurisha na Patrick. Wayimugurishije ryari? 2010 na kangahe? Ntabwo nabyibuka ubwo kiretse mbisoro. Nigashira Patrick utunze iyi kampani avuga ko yayiguze mu mwaka w'2019. Ninjye nyirayo ni yanjye. Kuva ryari? Kuva muri 2019. Nyine njyewe nayiguze n'umuntu. Witwa nde? Witwa Nige na Inosa. Gusa uyu Nigashira Patrick uvuga ko iyi kompanyi ari ye, amakuru ariho avuga ko yahoze ari umushoferi wa Nige Ninosa. Abaturage bakavuga ko uyu Nige Ninosa yayimwanditseho mu rwego rwo guhisha imitungo nk'uko amazu afite i Kigali n'amamodoka yabyanditse kuri mukuru w'umufasha we, ndetse ngo biri mu nkiko nyuma yaho umuvunya bikurikiranye ntabashe gusobanura imvano y'imitungo imwanditseho. Nubwo nabyo tubikurikirana, gusa Nigashira Patrick yahakanye ko yigeze aba umushoferi wa Nige Ninosa. Maitre Jean Pierre Isayinzoga wunganiriye imiryango ibiri mu mategeko akaba yabwiye BTN TV ko batanze ikirego cyabo mu karengane kugira ngo babe barenganurwa. Twabifushijemo ingingo nshya kubera impamvu z'akarengane. Icyo gihe bisaba kwandikira perezida w'urukiko rwisumbuye ku rwaruciye. Yego. Urukiko rwisumbuye ku rwaciye rurara rubanza rero ni urukiko ni kuri date. Do turatategereje kuko itegeko rivuga ko dusubizwa mu mezi atatu. Mu mezi atatu niho perezida wabiki wafata icyemezo. Yego. Akasubeneza niba ukarengane gahari cyangwa niba kadahari. Ariko nawe icyo gihe yandikira perezida w'uriya asanze bakarengana, yandikira perezida wa Kuri Supreme. Kuri Supreme nawe akabisuzuma, yasanga karimo noneho agategeka akohereza urwo rubanza mu rukiko ku rwego rumwe n'urwaciye urubanza. Iyi miryango yababajwe bikomeye no kuba umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Nyange ari kumwe na Sedo baherekeje Nige Ninosa mu rukiko i Musanze, gusa nawe ntabihakana. Ariko Kevin, nawe uri kunesha umutwe rwose. Ntabwo yari kampani, none se wowe icyo wakora? Wajya kubaza muri RMB. Kuko nagiye muri RMB bambwiye ko iyo kampani yafunguye mu mwaka w'2012 bapfuye bari bakorera umuntu ku giti cye. Yabonye icyangombwa cyitwa kampani no gucukura no gutangira imirimo muri 2020. None se executive ko nawe wagiye mu rukiko, wagiyeyo nk'umutangabuhamya? Nagiyeyo nk'umutangabuhamya, ngezeyo barambwira bati ubuhamya dukeneye twarabubonye. Mu gihe amakuru aturuka mu kigo cy'igihugu gishinzwe ubucukuzi bwa mine, gaze na peteroli mu Rwanda avuga ko iyi kompanyi ya Nige na Mining Company yatangiye ubucukuzi mu mwaka w'2012, muri RDB bakagaragaza ko iyi kompanyi yandikishijwe mu mwaka w'2013, ndetse yewe no muri Rwanda Revenue hakaba hagaragara ko iyi kompanyi itahwemye gusora. Aba baturage bakaba babajwe n'uburyo urukiko rwashingiye gusa ku buhamya bwatanzwe mu rukiko n'Uwiragiye Samuel ushinzwe amategeko muri Rwanda Mining Board, rukirengagiza ibimenyetso bikomeye bari bafite, bagatangaza ko hagakozwe iperereza hakamenyekana niba aba bakozi bari baraje batumwe n'ibigo byabo cyangwa baraje mu izina ryabo ku bufatanye na Inosa Nigena uri kubarenganya. Tukaba tuzakomeza kubakurikiranira iyi nkuru. Ibarushimwe Bihoki Kevin Christian, BTN TV, mu karere ka Ngororero mu burengerazuba bw'u Rwanda.